Bite byawe, zana umusanzu, zana umusanzu vuba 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 vuba, zamu iki wiki. Zana hano, umuntu arashinga ibiti by'amapera, uraje wikaraza. Zana hano umusanzu rero, ni 5. Ni amapera yawe nariye. Ntayo wari ariko wagenzemo. Ubwo umusanzu ni uwo gukora iki? Zana ni Ugenda gusa, ugenda gutyo. Ugenda gutyo, dore uciye ku biti nk'aho ari ibyaso. Ndagucishaho inkoni rero. 5. Zamura ahangaha amafaranga 5000, mba mwureke kabisa, kino nkoni ntiwayicika. Hari n'abandi rega, ngewe nuko mba natuje, oya nuko. Umva rero, mabona hano twubahana mu mazi yawe nariye sinanaciyemo. Ubwo ibintu uri kumbwira sinzi birenga uri kumfatira warezeye. Ajye si wowe uciye kwa Karorira? Ntabwo ari njyewe. Reka ye. Ubwo ngende waciye kwa Karori wari waka umusanzu, ujye singiye kabisa. Karori se ko yarambwiye ngo niwe waciye? Ariko wambonye waje cyane, Karori wambonye. Yazamura amafaranga yakubu, gira vuba. Ariko amafaranga nk'urukene nanga. Ni 5. Akira, ariko mbona amahoro. Yazamure kabisa, izamure iwana umuntu akureka wigende. Reka nanjye si umutima mubi, nuko bambwiye ngo hari umuntu uri kwangiza, nanjye nza niruka nk'agahene kabisa. Zamure kabisa. Ariko byose nimbikora Ehe. araba ari ubwa bwawe kabisa. Nubwo Uzapfa uri imbwa. Oya, n'ubundi niyo wayazamukana amafaranga nzapfa ndimwe wayamaye 5. Oya, ntabwo byancumuje ukuntu umanutse niruka, uravuga ngo uriya musaza yasajije n'iki, kumbe hari umuntu ugiye gufata. Oya, zamura kabisa. Oya, wikiri vuba, wikiri vuba. We nariba amafaranga ubu wakigira. Reka mba bikubwira nk'umuntu wanjye twabanye imyaka myinshi, nubwo natakuze ari ubwa mbere nkubonye wa ajye niwitwa nuza. Inde? Inde ya yarabimuzi. Mercy upon us. 5,000 ngo ni make, ni makeya. Ansubiza amafaranga nacyo wowe n'abandi. Ari wowe, ariko nyine ndekura w'imwanyaga nk'urusenda urwo rujyana gutya. Amafaranga uzi ko avuna. Ndabizi. Tuzamuranye kwanyu ntarakwica. I don't want peace. I want problems always. Undi munsi sinzongera kuguhagarika, yego. Baba sinamuhagarikira. Hagarika utu tubuna aho ngaho se. Ubundi uri kujya ubu ngubu ibisheke wakandagiyemo wajya Nyamasheke urahazi? Oya, wititima. Ngenda kubwiye ngo Satani Nyamasheke aho ngaho. Ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power. Usariyeho rero, dore mfite n'inkoni, uko abasazi basara bafite n'inkoni, ngenda ayifite n'iyanjye gukubita da. Nyamasheke urahazi? Ntuhazi? Wibeshye, ntabwo uhazi. Ni wenda gufashe rero. Nyamasheke gute utahazi? Uturuka he? Bite byawe ubundi? Ariko ubundi wambaze nk'ibyo ngibyo, wowe uturuka ubundi? Njye nuruka no Kimisagara, Kimisagara hasi hasi hasi. Niba udaturuka Nyamasheke wenda gukubise rero, hari abantu uri guhiga hano hasi ewa ubwo dore utubuno tumanika hejuru nk'utw'inyoni. Urongera gukurura ukurura bene wanyu uwa nyoko. Namugwako nguramwuma. Ahantu yibere ari Kimisagara, nabikubwiye kandi nakubwiye ngo nimutora w'inyamasheke ntabwo ucika. Ibisazi byamfashe birambwira ngo shaka uw'inyamasheke, ndasarira kuri wowe. Dore nawe yose winyereka ayo menyo natayakura yose, dore ko aya mbere wayamazemo Mu mazi. Gira vuba ahubwo unama ukubita udukoni nka 5. Udukoni jya kudukubita mama wawe wakubyaye. Reka ye. Akabantu kwita mu musara mugasarira hano ngaha wasaze nako ngatwagiye manika utubuna akabagabo. Urongera kunkoraho. Biragenda bite? Mercy upon us. Ubundi niho naturutse, uransubiza se ngo bimare iki? Bimare iki ariho naturutse? Niho utuye. Oya, niho ntuye, ariko siho nturutse. Ngama niko tutubu. Manika se hano. Allah! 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 Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power. Little gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime. Uretse sha. Nkonye ibintu nkore. Uransifare gahunda mfitanye nawe. Inkoni eshanu zonyine ugahita wigendera. Uzakubite so wanyu. Nzakubita nde muko. Ndakubwiye ngo tereka utuntu hasi ndukubite inkoni eshanu wigendera. Utangiye kuntu bite bya wundi. Hagiye kudukubita so wanyu. Ubundi si uri kuva aho ukajyayo. Aho njye wasibye birakureba. Amashyi urahazi. Naho nenda utazi. Hagiye nti ndashaka kuno wicarana tuganire. Ubona ubundi Nyamasheke ni iwacu kabisa. Ubona so wanyu atuye. Naho kabisa aba ari ibisheke bundi. Nabuze umuntu twajya tukajya tubisangira tuherekanya nk'ihene. Ndetse mba mubenga iwanyu. Ba nyine hari abaturanyi arigihe nijoro zigira tukajya kwiba ibisheke. Mbese rwose wowe ujya ujya kunyiba. Namwe mugira ibisheke. Byinshi ahubwo nawe wabimazemo. Kuri kariya gasaza gatuye hejuru y'ibisheke, uriya musaza namuyogoje ibisheke byose ndagenda ndabimara kuko narabijyanye cyane kabisa. Ubundi uriya musaza ni ukuzana mwiba ibisheke bya buri gihe. Ubundi wowe bite? Kuko uriya muntu wize ibisheke ari papa. Ni we da. Mu mazi. Ni papa wawe. Sawa nduhetse niramvuze. Ngo biragenda gute ko ari njye wabyibye? Urajya. God have mercy upon us. Nzakureka ari ukohereza umwuka. Uzabwe n'abandi.